Ikaze kuri uyu muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko. Nongeye kukurarikira gukurikirana icyanga cy'amagambo ari muri izi nsigamigani eshatu. Iya mbere iragira iti bamukenyejeje rushorera. Iya kabiri ikagira iti aho gakarago usize akabando kawe. Iya gatatu yo uyumvise nawe urahita useka, yazize abaswere. Ntumbaze ibyo ari byo, urabyumva kuri uyu muyoboro w'uburyohe bw'imyandiko. Reka duhere kuri insigamigani igira iti bamukenyeje rushorera. Uyu mugani bawuca iyo bumvise umuntu bambuye twose cyangwa bamucuje agasigara iheruheru, nibwo bavuga ngo bamukenyeje rushorera. Waturutse i Burundi ku ngoma ya Mutaga wa Mwezi. Mutaga yari afite abagore bitwa inyenyeri zo ku rutabo rwa Nkanda n'imiyumbu y'Imuganza w'Ingara. Bukeye Mutaga araza inkera n'abatware be abaganwa bahiga abagore beza. Mutaga ati mu Burundi n'ibindi bihugu duturanye mbarusha abagore beza. Abahungu bari aho baturabeshya ntawe urusha abagore beza. Ubwo icyo abahungu babivugiraga ni uko bari bazi ko Mutaga afuha, bagashaka kumukaza ngo abazane babarore kuko batageraga ahagaragara. Mutaga yumvise amagambo y'abahungu aramushegesha, abwira abatware be ati nimutange iminsi tuzerekaniraho abagore tumenye abarusha abandi. Abatware batuka ukwezi nigushira abagore bazahurira ibwami ku rutabo rwa Nkanda tuberekane. Imihigo imaze kurangira abatware barasezera bajya kuzana abagore babo kurutanwa n'abamutaga. Ukwezi kwegereje Mutaga atumiza imiyumbu y'Imuganza, baraza bateranira ku rutabo rwa Nkanda bategereje ko ukwezi gushira bagahura n'abagore b'abaganwa. Ubwo Mutaga aza mu bagore be asanga bamwiteguye barembye, arabitegereza arabashima aranezerwa. Hakabamo umugore umwe witwa Ntiraba ngo akaba mwiza cyane. Mu gisingizo bamwitaga Rusaro rwanzi kwesa ruresaresa umusore mu museke, bwajya gutandukana akamusogota isonga y'ururimi Mukamwezi. Hakabamo undi akitwa Nahimpera, nawe ngo yari mwiza bitangaje. Igisingizo cye kikitwa Bishunzi bya Nyabinyeri binyara mu biganza by'abarenzi, imponogo zikarangira mu kirambi Mukamwezi. Hakabamo undi witwa Umunani, nawe akaba mwiza cyane. Igisingizo cye akitwa Gikori gikurungishwa biganza Mukamwezi. Nuko Mutaga arabitegereza uko ari batatu aranezerwa, ahamagara umurundi witwaga Rushorera amujyana ukwe, aramubwira ati ubu tugiye mu birori by'aba bakobwa kandi hazaba hari abantu benshi. Abakobwa bazaba bateranye n'abahungu nta sobanuriro, maze kuva ubu ngushinze Niraba na Nahimpera n'Umunani, ubarore wirore, ntihazagire umuhungu ubegera, kandi nimenya ko ari uwo begeranye basambanye mbese nzakwica. Mutaga amaze gushinga Rushorera abo bakobwa, arongera ahamagaza umutware w'abareruzi, ni ukuvuga abahetsi be, abamushinga mu bisingizo byabo ati ngushinze Rusaro rwanzi kwesa ruresaresa umusore mu museke, bwajya gutandukana akamusogota isonga y'ururimi Mukamwezi. Ngushinze Bishunzi bya Nyabinyeri binyara mu biganza by'abarenzi, imponogo zikarangira mu kirambi Mukamwezi. Ngushinze Gikori gikurungishwa biganza Mukamwezi. Nubona umuntu ubegereye uzabwira abareruzi baze bamubohanye n'uwo bari kumwe. Ibyo ariko bigirwa rwihishwa, Rushorera ntiyamenya ko bashinzwe n'umutware w'abareruzi. Kuva ubwo Rushorera agumya kurinda ba bakobwa batarajya kurutanwa. Bigeze aho yegera Nahimpera aramubwira ati nigihe ubarinda cyo dusambane ntawe uzabimenye. Nahimpera aremera, bajya ku buriri, imyambaro bayishyira ku nyegamo. Abahetsi bakaba babibonye kuko bakomezaga kubaneka, barabafata. Rushorera bamuhambiranya na Nahimpera barabikorera, babatungukana ikambera umuriro uhinda. Abahungu babibonye bariyamirira, inkwekwe bayivaho, bati ibishunzi bya Nyabinyeri bamukenyeje Rushorera. Nuko Mutaga batanga bombi, ibirori bipfuba bityo. Abagore barasezererwa barataha. Gukenyeza umuntu rushorera ni ukumucuza utwe twose agasigara iheruheru. Ngiyo imvano y'insigamugani bamukenyeje Rushorera. Dusimbukire no muri iyi igira iti: "Aho gakarago usize akabando kawe." "Aho gakarago usize akabando kawe" ni umugani baca iyo bacira umuntu amarenga, banga kumumwaza ku cyo yirengagiza, bakabimubwira mu kinyabupfura. Wakomotse ku magambo Bushaku w'ibwishaza, ahahoze ari ku Kibuye, yabwiye Ruhararamanzi w'ibuberuka, ahahoze ari Byumba, amufatanye n'umugore we mu buriri abaguye gitumo. Ni uko babuze uko babikika, nyamugore ashyira mushuti we mu karago aramusohokana, ariko akabando yaje yitwaje gasigara mu nzu. Byabaye ahagana mu mwaka w'1900. Abo bagabo bombi, Bushaku na Ruhararamanzi, baruzuraga bikabije kandi bombi bakamenya gusetsa. Bari mu mutwe w'ingabo za Rwabugiri zitwaga Ingangurarugo. Bukeye Ruhararamanzi akungikana n'umugore wa Bushaku, akajya amwoherereza intashyo rwihishwa. Rimwe rero Ruhararamanzi agenderera Bushaku, agezeyo asanga adahari, ariko yagiye bugufi. Yiganirira n'umugore we bigeze aho amusaba ko baryamana. Mukabushaku aranga, ariko bitewe n'uko azi ko umugabo atagannye kure, aramusezeranya atuzaze umaze kabiri, hari aho azaba yazindukiye hakure. Ruharamanza arataha, ataha adatashye, asiga atumye uwo mugore ngo amubwirire umugabo ko yaje ntahamusange. Nimugoroba Bushaku aratunguka, umugore amubwira ko Ruhararamanzi yaje ntahamusange, ariko ntiyamuhingukiriza ko azagaruka nyuma y'iminsi 2 kugira ngo Bushaku atazagungira akaguma aho isezerano rigapfa. Ya minsi ishize Ruhararamanzi araza, asanga Bushaku yazindutse koko, ariko ubwo yageze mu nzira ararwara, yanga kuzindukana indwara, arakimirana agaruka iwe. Hagati aho Ruhararamanzi aganira n'umugore, bimaze akanya baheza abari aho bajya kuryama. Haciyeho akanya abari ku irembo bamuna Bushaku aramuje aragarutse. Umugaragu w'umugore we abonye ko azagusanga Ruhararamanzi aryamye, yikanyira mu rugo, ahagarara mu muryango waburira nyirabuja ko umugabo aje. Mukabushaku abwira Ruhararamanzi ati: "Gumira aha ku buriri ndamurindagiza, ninsohoka ngo utware mu karago, dore ko kera nta mugore wo mu bakomeye wasohokaga atitwikiriye akarago." Nuko Bushaku araza asohoza umugore, amubwira n'uko yageze mu nzira akananirwa akagaruka. Umugore amuha inzoga baraganira, ariko akamurindagiza. Naho Bushaku akaba yakebutse akabando iruhande rwe, arakitegereza asanga ari aka Ruhararamanzi, arenzaho arabyihorera. Bigeze aho Mukabushaku agana haruguru, ashyira Ruhararamanzi mu karago, bajyamo bombi, aramusohokana. Bushaku nawe kugira ngo amenyeshe Ruhararamanzi ko yamumenye, dore ko bombi basetsaga cyane, yivugisha mu marenga: "Taho gakarago wagenda wagera usize akabando kawe." Ni nk'aho yamubwiye aterega naka wisiga ikikuranga nabimenye. Ruhararamanzi abyumvise aratwarwa, akubita igitwenge. Bushaku nawe bibuko. Ruhararamanzi ava mu karago, bararamukanya, baricara banywa inzoga babihindura ibitwenge. Nawe umugore aho ari aradagadwa, ariko Bushaku ntiyabyitaho, asa n'ubizimanganya kuko yari inshuti ikomeye ya Ruhararamanzi. Kuva ubwo rero baba babonye umuntu ushaka kwigira nyoni nyinshi nyamara ibye byamenyekanye, bakamubwirira mu marenga banga kumumwaza bataho gakarago usize akabando kawe. Gusiga akabando ni ugusiga ikikuranga, ngiyo inkomoko yabyo. Dusoreze kuri inkomoko y'insigamugani ugira uti: "Yazize abaswere." Ahari urumva bishekeje kubera abaswere. Uyu mugani bawuca iyo babuze agashweshwe k'icyo umuntu yazize, nibwo babura uko babikika bagapfa kuvuga bati yazize abaswere. Wakomotse ku kiranga cya Shyagashya w'imagu na Rugarika, ahahoze ari Gitarama, asaga mu mwaka w'1600. Mu mateka y'u Rwanda harimo n'acukumbuwe n'umupadiri Leon Delmas mu gitabo cye yise Genealogie de la noblesse du Rwanda, aho yagiye agaragaza amwe mu moko y'Abanyarwanda n'inzu ziyakomokaho. Muri iryo sesengura rya padiri Leon Delmas niho yanagaragaje ko hariho ubwoko bw'inzu bwitwa Abega b'Abaswere. Nubwo we yasobanuye ko ari Abega b'abahinzi, ariko abacukumbuzi b'amateka y'impitabihe ku Rwanda ntabwo ariko babigaragaza, kuko amateka nyakuri agaragaza ko bafite inkomoko kuri iyi nsigamigani. Ubundi kera ubwoko bw'Abega bwari bumwe bwose. Bukeye ku ngoma ya Mibambwe Gisanura bicamo ibice bibiri babitewe n'inzigo. Hariho umugabo w'Umwega witwaga Kiranga, agatura Imagu na Rugarika, Komini Musambira ya kera. Bukeye uyu mugabo Mugarura w'Umutsobe, wari umwiru mukuru n'umutware wa Gisanura, wari utuye Ikinyambi cya Runda na Gihara, arongora mubyara wa Kiranga witwaga Nyirandama ya Mpungawo ku Muremure wa Ngoma hamwe no kwa Kirangu. Yamushyize mu rugo rwe rw'Ikinyambi. Nyirandama amaze kurongorwa, Kiranga ajya gukeza kwa Mugarura, biba kwisanga kuko mubyara we yari inkundwakazi. Mugarura yaramukunze cyane biramutonesha, amugira umutware w'urwo rugo rwe rw'Ikinyambi, ari rwo rwa Nyirandama. Kiranga amaze kwizihirwa n'ubutoni, yuzurana mubyara we Nyirandama karahava, ndetse akububyara gatuma ahinduka nka nyir'urugo. Rubanda rwaje gutangira kubihurahura babihwihwisa, kugeza ubwo bagenzi be batangiye kumurega kuri shebuja. Ariko Mugarura yanga kubyumva kuko yamukundaga cyane. Abandi nabo banze gushirwa, bagumya kumureguza kugeza ubwo ibirego bimwuzuyemo. Yaje gushyiraho ingenza zo kumugenzurira rwihishwa, ngo nizibibona zizamufate abone icyaha cyo kumunyaga. Ingenza zitangira ubwo zirubikira. Nyirandama na Kiranga ntibakabimenye kuko byagirwaga rwihishwa, mbese mu ibanga rikomeye. Rimwe rero Mugarura yari yaragiye mu rugo rwe rw'Ibunyonga h'Ikayenzi, naho ni muri Gitarama. Kiranga na Nyirandama baza gushyikirana. Icyo gihe ingenza zari ziberetse bugufi aho, zigira zitya ziroha mu nzu zibagwa gitumo. Kiranga arahubuka, ahubukana icumu, bagiye kumufata ritikura umwe mu ngenza mutsindaho, akaba Umutsobe mwene wabo wa Mugarura. Intumbi imaze kugarama, Kiranga yarahunze agiwe Imagu, akoranya umuryango we, awumenyesha ko yishe mu Batsobe bose. Bahera ko bisuganya bateranira hamwe kugira ngo barinde inzigo. Hagati aho inkuru ishya umuti igera kuri Mugarura i Bunyonga, bamumenyesha ko Kiranga yishe mwene wabo wari mu ngenza ze. Mugarura yavuye i Bunyonga igitaraganya ajya Ikinyambi, ahambisha ya ntumbi. Imaze guhambwa, Abatsobe bajya inama yo gutera Abega b'Imagu bashaka guhora. Bamwe bagiraga bati: "Turatera mu Bega b'Imagu baratumara dushirireyo turi benshi kandi twahoreraga umuntu umwe." Bati: "Ahubwo ibyiza ni uko twajya kurega ibwami." Bemeje ibyo. Mugarura bajya imbere n'Ibumbogo kwa Gisanura, akoma yombi ati: "Nyagasani, Abega banyiciye umuvandimwe, none ndagusaba kubatumira ngo bambarize icyo bamuhoye." Bahise bahutikanya barabatumira, baritaba, basanga Gisanura Ibumbogo. Bagezeyo, Mugarura ashinga urubanza mu buryo yahatse Kiranga akamukiza, hanyuma we akarenga akamucyurira urugo. Yunzemo n'uko yishe murumuna we wari usanze aryamanye n'umugore we, yamwumva agashiduka akamutikura icumu akamutsindaho. Babajije Kiranga icyo yamuhoye, araricurika ararahira ati: "Uwo muntu namwishe nte ko maze iminsi ndi iwanjye narasezeye kuri Mugarura ngo njye kumara urubanza, kandi ko rubanda rwose rubizi?" Icyatumye abivuga atyo ni uko yamwishe rwihishwa, nta wundi muntu uhari, yemwe nta n'induru yavuze. Ubwo ariko mbere yo gucirwa urubanza ibwami, bari batumije Nyirandama Mukamugarura, bamubaza ko bamusanganye na Kiranga koko. Arabihakana arumiriza, ahubwo abemeza ko Kiranga yari yarasezeye agataha. Ati: "Uwo yapfuye undi amaze amezi 2 we." Bamubaza ko yamenye uwishe uwo muntu, ati: "Twarabyutse dusanga intumbi igaramye mu rugo, sinamenye uwamwishe." Naho iyo ni inama y'Abega b'Imagu. Abatware bari aho batangishije Mugarura abagabo arababura. Umwe mu Bega bari aho abindikiranya Gisanura ati: "Ca inzigo, ubwo ngubwo uwo muntu yishwe n'Abaswere, abasambane, ntiyishwe n'Abega." Rubanda rwumvise iryo jambo Abaswere, inkekwe bayivaho biyamirira, barabiseka bihinduka urwenya, ndetse na Gisanura arabiseka. Mugarura arumirwa abura icyo avuga. Gisanura aca inzigo ubwo ngubwo y'uko uwo muntu yishwe n'Abaswere, mbese abasambane, ko atishwe n'Abega. Kuva ubwo Abega bakomoka kwa Kiranga batangiye kubita Abaswere, mbese abasambane. Ucitse aha bati: "Ni umuswere." Bakomeza kubyogeza biviramo guhinduka nk'ubwoko bw'uburasangata, ariko bubi kuko byaturutse ku nzigo. Niyo mvano y'uyu mugani bacira ku muntu bayobowe agashweshwe k'icyo yazize, bahabura uko babivuga bati ubwo ngubwo yazize abaswere. Kuzira abaswere ni ukuzira inkonkobotsi itazwi. Ngayo nguko mwari ku muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko. Nizere ko icyanga cyari cyose. Sigukoze subscribe, like, share na comment bigere kuri benshi, nabo nyine bibwiriza bakore subscribe.